turakwifuriza amajyambere kandi tera intambwe. Tera intambwe nanone. In whatever you do, take a step. Don't fear. Iki kipindi kinaitwa Songa Mbele. Natwe tuzamure ibendera ryacu, tuzamure igihugu cyacu, tukivugire, tugishyigikire, duhaguruke dukora, umukecuru ari umusaza, duhaguruke dukore ibyo president bavuga hirya no hino. Burya babwira twebwe jubanza byumve. Dear friends of Muhires Kaogi Producing Company Limited and the members of Global Business Partners plus Abahire family, I warmly welcome you in this show, Take a Step, in English. We visited the RM in Motion Electronic. Don't miss this nice show, Take a Step. And wherever you are, we wish you to take a step. Mwe abana-Uganda mbaramusiza turi wano umuramu wagwafogwa rero turi mukogera ku bintu ebyenjawulo ngabwe mubiraba ate tukwagala nnyo twagala obere naffe tutuleka omunange gwe omulangira ate naawe omumbeja nsense buseba sebo mbasaba mubere wa munaffe nkimanyi ku mikutu gyaffe egya Facebook egya YouTube egya WhatsApp mutugoberera bulungi ate kyemanyi mutwagala kuba mubiraganga musubscribinga era mbegayiridde musubscribingenga kuba abasuubuza abenjawulo mujja bafunanga wano ate mufune byonna bye mwetaaga nga bulijjo nze Muhire John omuddu wammwe. Mashabiki yetu kutoka Afrika ya Mashariki na wasalimia sana kama kawaida. Mimi ni Muhire John na nawahitajia kusonga mbele hii program au hii hadithi yetu. Kipindi hichi ni kipindi cha Songa Mbele. Mahali popote mlipo nawahitajia kusonga mbele na nawahitajia kila la heri, musonge mbele mupate maendeleo. Kama tunasema kila siku ni vizuri kujiunga pamoja kama wafanyabiashara na kupata maendeleo. Mwebwe rero abanyarwanda ndabashuhuje cyane kandi nkaba ndi Muhire John nkuko bisangwe. Intego yacu nuko abacuruzi twishyira hamwe nkuko mubareba hangaha tugafatanya gutera imbere, kwishyira hamwe, gushyigikirana, kuzamurana nkuko dufite inzozi zo kuzasoza tugeze kuri televiziyo yacu na radio yacu. Nta kindi rero tugomba gukora iteka. Nawe udukurikiye hamagara nimero zirimo zica kuri ekara yawe aho ngaho, hanyuma ujye uhamagara usobanuze neza, nta kabuza uzinjira cyane ko ngubu kwinjira ushaka kwamamaza ibicuruzwa byawe n'ubuntu ntacyo twishyuza. Icyo tuba dushaka nuko tubona abantu bafite ubushobozi bwo kugira imyumvire myiza, tugafatanya tukazamurana kuko nta mugabo umwe, hanyuma tukazagera ku nzozi twiyemeje tukazikabya. Izo zitwarose tukazikabya kandi tukagera ku ntego. Hanyuma hano ndi kumwe n'abatumirwa, harimo manager wabo araza kutwibwira, abandi bakaba ari abakozi bashinzwe inshingano zitandukanye nkuko bari bugende babidusobanurira. Kandi ndakwinjiza ngo ntudusige ukomeze kubana natwe aho ubu uri hose. Tuba twifuriza ibyiza kandi abakinnyi mwese, jewe nkunda Arsenal hanze, nkakunda APR FC mu Rwanda. Bagasenyi namwe mujya mudukurikira, muduteze imbere, kubera yuko iyo twageze muri business ako nako narinshishijemo, iyo twageze mu bucuruzi umuntu wese turamwakira, yaba umunyarwanda yaba umunyamahanga, apfa kuba afite imyumvire kandi n'ibintu mugira ikibazo pe ururimi ufite rwose twifatanya nawe. Reka mpere buryo bwanjye, ndi kumwe na manager wa RM in Motion Electronic, baraza kubisobanura cyane. Tubahaye ikaze muri kiganiro. Murakoze cyane. Hanyuma hirya hakaba hari technicien wibijyanye n'ama televiziyo, ibijyanye n'ama micro onde n'ibicuruzwa byinshi. Reka tumusabe atwibwira ibyo ashinzwe. Ikaze muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Nge nitwa Muto Jackson, shinzwe gutunganya ibintu by'amateleviziyo, ibintu amakwizinier, amafrigo meza turafite, ibintu byose bya electronic ingeho bishinzwe muri RM Motion Electronic. Ese watwereka bimwe mu bikoresho mugafungura? Ntugire impungenge, Peaceful Studios irahababera, mudukurikire noneho mutemberane na Muhire umugaragu wanyu kandi wabyemeye.
twatangira tubasobanurira ku gikoresho cyiza cyane bita cuisinière. Zimwe ziba zifite na oven, ifite amafu. Dufite cuisinière nziza zituruka mu Budage muri Turukiya, yotsa neza, ifite amafuru, ifite amashigane. Hari iyi ngiyi ni temperature. Iyi ngiyi ni umunota. Ushatse kotsa nk'inkoko ushobora kubashyira ku minota 30 na 35. None iyo nkoko yibashije kuba yasha kuri iyo minota yiregeye iraza ikikupa hano. Iyo ni ugukoresha mu buryo bw'ifuru, ariko bigusaba kuba wacanye hejuru no hasi, kuko iyi furu ifite karite ebyiri, hari hano hasi hari na hano hejuru. Ikindi cya kabiri cyiza cyane ifite harimo iparato. Iyi parato ushobora kuba wakokerezaho amakeke ukayotsa neza igashya neza nta kibazo. Tukagera ku kintu bita umushito. Umushito wotsa inkoko. Urafungura hano gutya, ubwo umukira waje kwitugurira turanabikwigisha, ntabwo bigusaba tekinisiye ngo umujyani wawe, uraza hano ugahaha tukabikwigisha ku buntu. Urakafungura gutya ugashyiraho inkoko neza wayitunganyije, noneho wabisoza ukazana hano nako ukinjizamo indani ahangaha ku mushito wayo. Noneho maze gucomekamo uhita ukora hano. Izo nizo cuisinière dufite, nizo zigezweho, ntabwo ari zimwe za kera zimwe bakoresha ibibiriti, ni zimwe zigezweho za automatique. Ugakora hano ku mushito ukahita ufungura ino oven. Iyi oven niyo hejuru, none iyi ngiyi ni oven yo hasi. Warangiza ugafunga bisanzwe, inkoko yasha ubwo urumva ahita yikupa. Ariko n'ibijumba urabyotsa. Hari n'akandi kantu karimo keza nk'aka ngaka, ushobora kubashyiraho za bruschette, ugashyiraho isamake, ugafungura ifuru yayo ukazotsa. Ni minota mike cyane, yo ni minota 15, ntabwo ari ibintu bitinda, kuko oven yacu ni nziza zikora neza. Twagira noneho ku mapiza. Amapiza hari iyi palato. Iyi palato ushobora kuba yakora pizza neza, igakora icyo bita amakato. Amakato ku buryo ukora kato nziza, yaba yo gushyira mu birori, yaba yo kuba wakoresha iwawe mu rugo. Harimo n'umwenda ushobora kuba wahereza umukozi wawe. Umwenda umukozi wawe ukora muri cuisine turawumuha nawe akajya wambara ikamera neza, akagutegura ibyo kurya bimeze neza. Uyu mwenda ufasha iki, kuki ugenewe, kuki bawugennye? Ni ukugira ngo umukozi uri muri cuisine yawe aba yambaye neza, ubona ko bisa neza, kuko tuba twamuhaye ibintu byiza cyane. Urabona rero wowe nimba uri umukwiziniye cyangwa nimba utekera bosi, impamvu y'uyu mwenda, uyu mwenda ntabwo ufite ingofero. Ni umwenda usanzwe mwiza cyane, waturutse mu Buturukiya. Urawambara, agiye kutwereka uko bawambara kugira ngo ujye muri cuisine umeze neza. Urawambara gutya, ugatekera bosi akishima, usanga ibiryo byatungana. Kuko izi cuisinière zacu guhisha ni igihe gito cyane, ntabwo ari ibintu bitinda. Hanyuma hano hari amafi. Nabyo wakora muri iriya fi ukabereka ko ari nzima, kugira reka koremo bereka ko iriya fi ibirimo harimo amafi mazima. Sikora amafi mazima wa? Washaka yaza karoba? Aya mafi yacu ni mazima, ntabwo ari yandi y'ibikupe kwa yandi dusanzwe tuzi ahandi n'ahandi. Iza aquarium yacu ifi ushobora kuba wayikuramo. Iyi ni ifi nzima. Izi ngizi ushaka kuyikoramo irakura ikaba nini ku buryo uyikuramo ukaba wayirya. Iyi ngiyi uyikuramo ukayirya, kuko iyi ngiyi urabona hano harimo gatoya, harimo n'inini. Ubwo urumva aka gatoya kagiye gakura, n'iyi ngiyi nayo yarakuze cyane kugira ngo ushobore kubana yirya. Aya mafi ko ndeba ameze neza, yishimye, aguwe neza, muyagaburira iki? Ese ararya cyangwa atungwa n'amazi? Oya, hari ibiryo dukura hanze byiza. Dushobora kubereza no mafi yacu agakura neza, ararya. Dufite n'imiti yayo tuyivura. Twakwereka no ku miti n'ibyo biryo uko bimeze.
ibiryo byiza bitashobora kuba byakwangiza ku muntu wabashe kuryiyoba. ni ukuvuga yuko ifi ishobora kurwara, ni ikinyabuzima nk'ibindi byose. Ni ikinyabuzima, urabona nk'ibi ngibi, ibi ni ibiryo byazo turazigaburira zigakura sizitume zinarwara, kuko ibi biryo bifite vitamine y'amafi. Ibiryo ni byiza cyane. Hari n'ibi ngibi ku buryo ukeneye kuza kutugura amakwarium, yewe bibaye byiza tuguha n'ibiryo bikeya ugomba kuza uzigaburira n'izo fi tuguha, kuko iyo tugura aquarium hano tukongeza amafi. Nibyo byiza kugira ngo tuguhe ibintu natwe twizeye. Niyo mpamvu tugomba kuba twabasaba simuzajye hanze kugura za Dubai amakwarium, hano mu Rwanda turafite ngabo dore turabagaragu ba. Niyo mpamvu turi kubasaba mujye muza mutugura hano amakwarium, tubongeze n'ibiryo by'amafi, aho kugira ngo mujye Dubai cyangwa mu Bushinwa. Hano mu Rwanda turafite muri commercial. Urakoze cyane, murumva ko ari umutekinisiye ukomeye. Hanyuma ibumoso bwanjye nkaba mfite mugenzi wanjye, reka nawe abibwire. Murakoze, Ndagishimana Jean Claude, ninjye mutekinisiye funga neza, avuye Dubai yose, ninjye ngomba kuyafunga, ninjye mutekinisiye nafunga nkajyana aho twateguye kuyashyira tukayapanga abakiriya bakaza. Kandi nanone hirya yanjye murabona umugabo mwiza, umusore w'intarumikwa usobanutse. Hanyuma reka musabe nawe abibwire, atubwire n'icyo ashinzwe gukora muri iyi RM electronic, RM in motion electronic. Murakoze cyane. Amazina nitwa Imbabazi Remy, muri RM nanjye nshinzwe kufunga, nshinzwe stock ndetse no gufunga udutoriteze tw'abana n'ibindi byinshi bigiye binyuranye. Murakoze cyane. Mwese rero ndabakiriye, ikaze muri iki kiganiro cyacu cyatera intambwe, songa mbere na take step. Mwese rero mukomeze kubana natwe. Ese umuntu, reka mbanze mpere kuri manager, dusobanurire byimbitse, utubwire ubucuruzi bwanyu ukora iki? Murakoze cyane. Nitwa Yamuremye Theophile, nkaba ndi manager muri RM Innovation Electronic ikorera hano mu mujyi wa Kigali muri quartier commercial mu Rwanda. Tukaba ducuruza ibintu bijyanye n'amafrigo, amacuisinier, ikintu cyose kijyanye na electronic, amafrigo, amacuisinieri, za micro-ondes, ibintu bijyanye na electronic. Ariko hari n'ibindi ducuruza bijyanye n'amameza muri salon, za table à manger, ibintu nk'ibyo za salle à manger nziza cyane turi gukura muri Turikiya, mu bihugu nk'ibyo bitandukanye bifite iterambere riri kugenda riza, ibintu byose turi kubizana mu Rwanda. Noneho nk'abanyarwanda dutuye igihugu tukaba tubashishikariza kuza hano muri quartier commercial. Urabona ni hano hafi n'isoko rya Nyarugenge, afase muri metero nka 200 uhagera hari icyapa cyanditseho Canal Plus, kuko turaba agent turi n'aba agent ba Canal Plus hano mu mujyi wa Kigali. Ni muri afase ya ruguru tubona ibyapa bya Canal Plus, icyapa hari RM itakikwereka icyapa cyaho, ariko tukajyana n'ameza meza. Ubwo rero nk'abanyarwanda mutuye mu Rwanda, mureke kujya kugura ibintu hanze, mubigura hano mu Rwanda, kuko dufite ibintu byiza cyane. Imbuga nkoranyambaga zo kuri internet zose ndakeka turi kubicishaho, turi kwifatanya n'abantu b'ikoranabuhanga kugira ngo ibintu byacu bimenyekane. Rero mbashishikariza kuza kureba ukuntu byaba bimeze. Dufite ibiciro byiza, turabahera amafaranga make kugira ngo mubone muba abakiriya bacu, mubashe kuba mwabigura. Agashya, buri mucuruzi agira agashya kareshya abakiriya. Agashya kanyu ni akahe? Agashya dufite mu bicuruzwa byacu, urebye agashya dufite, hari ukuba ugura ibintu byacu tukabigutwaza ku buntu, hari ukuba tuguha garanti y'igihe kinini, hari ukuba nk'umucuruzi runaka dukurikirana buri gicuruzwa tuguha icyo ari cyo cyose, tugakurikirana ko kiri gukora, cyaba ari imeza tukagukurikirana, yaba ari firigo tukagukurikirana, mbega ugahora wifuza kongera kugaruka kutugurira. Tugira ibintu byiza cyane rwose. Mu ma electronics habamo ibya original n'amapirate.
mwebwe mwaba mubicuruza byombi cyangwa bimeze bite? Okay, hari ikintu kiba kibaho cyo muri electronique gucuruza ibintu bya pirate n'ibindi. Nkatwe tuba dukorera ku mbuga nkoranyambaga, tugomba gucuruza ibintu n'umuntu uvuye mu mahanga. Hari abantu baza kutura mu gihugu cy'u Rwanda babashaka kugura ibintu byavuye n'u Burayi, baraza bakabisanga iwacu. Tugomba gucuruza ikintu kiri karite ku buryo n'umuntu wese w'umunyamahanga agezemo avuga ati iki koko nakibonye naho nabaga n'ubundi reka nguriremo hano. Kuko ducuruza ibintu byiza cyane, tungana na garanti igihe kinini cyane, kandi tukanabikurikirana tukamenya uko bigomba. Umukiriya ushobora gusanga umukiriya atuguriye hafi imyaka igera muri 3 n'ahandi hantu agurira ari twebwe agurira. So ndumva rero ibyo ari ibintu byiza cyane. Ubwo nibyo nshishikariza buri munyarwanda wese agomba kumva ko agomba kugura ikintu mu Rwanda, agomba kugikura hanze. Bakunda batumiza amateleviziyo hanze, dufite amateleviziyo menshi y'ikoranabuhanga, amateleviziyo ari CAVD, amwe ihese gutya ari CAVD, dufite amateleviziyo ari flat screen, dufite kubera kuri puse 24, dufite kugeza kuri puse 75. So amasoko, amahoteli, ibintu byose tuvuye amazalimentation, aho hose mwashatse muza kutugurira cyane. Dufite ibiciro byiza cyane, amateleviziyo meza, tuguha garanti y'imyaka 5, ugasanga flat izaba ari Samsung, ama LG, duhagarariye LG mu Rwanda, duhagarariye Samsung, duhagarariye Startime na za Canal Plus. Abantu bafite utubari iki, abantu bakunda ibintu by'imipira, dufite ama ecran meza cyane agaragaza ama HD high definition. Dufite na televiziyo nshyashya ya UHD, ifite image nziza cyane, ni high definition, televiziyo nziza cyane. Wowe wavuze yuko ukora ibijyanye no gutekinika udukoresho tw'abana, udukinisho, tubwiraho amakuru yacu, kuki byonyine ari byo wahisemo, ni izihe mbogamizi zibamo, ni ibihe byiza bibamo iyo ubikora? Turiya dukinisho tubona ugenda ugaragara utekinika, tumariye icyo abana? Ikintu tumara ku bana hari kitwa torotesi, kigisha umwana kugenda, wamaze kumukarabya ukamushyiramo, hari ukugenda, hari ugahina amapine yako, ukagahindukiza agahagarara hamwe, ukamushyira uruhande rwawe, akaba ari uruhande rwawe atanyeganyega, atajya mu bitaka. Waba ushaka akagenda ugakuramo agatapi ko munsi, ukagakuramo ukagashyira hariya, akagenda akiga kugenda. Urabona uri umutekinisiye, ni nabyo ngira ngo uhemberwa. Ese ko uje kugura badafite umutekinisiye nkawe, we ubwo buryo ubivuzemo kubicomeka no kubicomokora n'iki ntibishobora kunanirana tukaba twapfa vuba, ugasanga umukiriya intego yari afite ntayigezeho? Gupfa ntabwo ashobora gupfa, kuko njye mbamari ikintu mbamari ni ukumukwigisha ikintu ukuntu uzagakoresha. Iyo ugakoresheje nkakwereka ukuntu nkagafungura, namara ugafungura nkakubwira ngo nawe fungura urebe ko wabishoboye, nkakwigisha. Wabyakunanira ntabwo namba yanjye ukamamagara, nkakwigisha uko wongera ukabikora. Nicyo cyiza tuba duhari, tuba nk'umutekinisiye, ugomba kwigisha umukiriya wawe ukuguriye, kugira ngo n'ubutaha naza azakugurire avuga ati wa muntu yanyiseho anyigisha ukuntu nkora ibintu, si ibintu byanjye si byapfa, bimeze neza, ndaje kumukeneraho n'ikindi ikintu kizima. Niki wabwira abakiriya bashaka kuza kuhahira hano? Nk'umukiriya ushaka guhahira aha ngaha nanyaruke, kaze muri RM Emotion Electronic, kugeramo ibintu byiza birahari. Mba nkugurishije, ndakugurishije mvuga nk'umuntu w'umukiriya wanjye, uragiye ugeze mu rugo, ushyize mu mwana yanze kugenda cyangwa ikunaniye kwizingura. Ye nimba ikunaniye kwizingura amamagara, musobanurire nkwereke inzira unyuramo. Nibyanga ngenda tega moto nze kukwereka ukuntu ubikora. Ibi bintu bigende neza, igihe uzakenera ikindi kintu uzaza uvuga ati wa muntu yankoreye neza, yanyigishije ibintu, reka nongere mugane ikintu kizima. Amazina yanyu mwitwa bande nanone? Nitwa Ndagishimana Jean Claude. Mwebwe mwatubwiye yuko mushinzwe iki, dusobanurire mu buryo burambuye uko mubigenza n'umumaro wabyo. Murakoze cyane. Ngewe mazina nitwa Imbabazi Remy, nkaba nanjye nshinzwe stock izamo ibintu
byinshi bigiye bitandukanye, imeza, amasara manje n'izo televiziyo zabaye nyinshi, dushyira muri stoke y'ikintu gikenewe tukagisohora. Ubwo ikintu kindi nshinzwe ntago ibintu byaba biri muri stoke ngo habe wenda hari ikintu kirimo ntazi gufunga, ndagerageza bimwe na bimwe kubifunga, ibinaniye tugafashanya. Ubwo rero ikintu nashishikariza abantu cyangwa se nk'abakiriya bacu batugana ni ukuza tukabaha ibintu byiza kandi bizamara igihe, kubera ko twebwe muri RM Inmotion Electronic turi nyangamugayo. Niyo nagize ikibazo uragaruka tukumvikana tukagira uko tubigenza. Dear friends, as you followed us, you can see many things to buy here, many things to use at home. Every utensil necessary at home is available, and we welcome you to come and shop with us here in RM Inmotion Electronics. I hope they explained more and more and more. So they have many different beautiful things, and I would like everybody to come and shop with this shop. Manager RM Inmotion Electronics kwifatanya na Global Business Partners ubibona miki? Okay, murakoze cyane. Kwifatanya na company y'ikoranabuhanga ni ibintu bidushimishije cyane. Natwe abanyarwanda dushaka ikoranabuhanga kugira ngo ibintu byose turi gukora bigaragare ku isi hose. Niki wabwira abantu bagitangira hasi ariko akavuga ati giye tuno tuntu urabona nkuko mwamamaje bino bikorwa byanyu, nk'umuntu ucuruza utuntu dukeya ashobora gutinya akavuga ati bari abantu se nanjye zamamaza iki, abantu bigatuma atinya ko tumusura kandi nta kiguzi kirimo. Niki wabwira abantu batinya kwamamaza ibicuruzwa byabo muri Global Business Partners? Ikintu cyo nashishikariza umunyarwanda wese, niba ucuruza ikintu kiri hasi ugomba gukora icyo bita marketing, ukagaragaza igicuruzwa cyawe ahantu ari hose. Niyo mpamvu natwe tuba twagerageje gukorana namwe, turabyishimiye cyane, biradushimishije, mukora neza cyane kuko n'abandi mwakoreye hari tugenda tubibona kuri za internet, za YouTube, izo imbuga zose nkoranyambaga zirabitwereka. Ubwo niyo mpamvu tubishimira cyane, kandi buri munyarwanda wese, yaba ari umunyarwanda yaba ari umunyamahanga, gerageza urebe ukuntu tugeraho. Niyo waba ureba turakwigisha, tugakwakira neza, ukazanagaruka. Ushobora kuza ugatembera ukareba ibicuruzwa ukuntu bimeze ukazagaruka. Turabyishimira cyane, tukakira umukiriya neza cyane. Ikibazo ugize ugomba kumamagara nkagikemura. U Rwanda rurimo rurakataza, ruragenda rumenyekana hirya no hino mu isi. Ejo bundi umubyeyi wacu mushiki wabo yabaye umusekreteri w'ibihugu bivuga igifaransa ku isi yose. Kuba u Rwanda rurimo rugenda rugera kure kandi rugera kure mu mateka meza, niki twebwe nk'abacuruzi bizadufasha cyane cyane RM Inmotion Electronics? Okay, ndabyishimira cyane. Urebye Louise mushiki wabo ni umuntu wadushimishije cyane, no umunyarwanda wadushimishije, waduhesheje agaciro mu gihugu cy'u Rwanda. Urebye u Rwanda ruri gutera imbere cyane, haba ku ikoranabuhanga, haba ku bikorwa runaka, haba no ku murimo no mu bwenge. Turajijutse cyane, turenze n'abanyamahanga bajye bavuga ngo baturushije ubwenge, kuko iterambere turi kugeraho nta kindi gihugu gishobora kurekigezaho. Twebwe turi imbere heshi cyane. Mesdames et messieurs, nous vous saluons et nous sommes là pour vous comme Global Business Partners, et nous sommes votre amis. Nous ne connaissons pas beaucoup de français, mais il faut que nous parlions le français parce que notre mère Mushikiwabo est le secrétaire de francophonie mondiale. Et il faut que nous parlions le français. As you can hear,
we are here in Take a Step show and we thank you for being with us. Turabashimiye cyane ko mwabanye natwe, turagushimiye ko abanye natwe manager. Okay, murakoze cyane, nanjye ndabashimiye abanyarwandakazi aho mutuye hose muri hanze, mugerageze muri ukuntu mutugeraho, dufite ibintu byiza cyane kandi mwumvise ko turi gucira igiciro cyiza cyane, turi kwakira abantu neza cyane, mutugeraho rwose kabisa, tubaye ibintu byiza cyane. Murakoze Technicien, wakoze kubana natwe mu bana. Abana n'icyo wababwira? Abana bose bangane baze mbaye ibintu byiza, ababyeyi bangereho mbahe tropese, mbaho tugare tw'abana, bana bishimishe. Murakoze abanyarwanda mwese, mugere muri RM muri ibintu byiza birimo. Murakoze. Store manager, niki wabwira abantu, kandi turagushimiye ko wabanye natwe muri iki kiganiro. Murakoze cyane, nanjye ndabashimiye ubwo gufata umwanya wanyu kwitanga mukaza mukaganira natwe, biradushimishije cyane kandi ni by'agaciro. Mwakoze kudukurikira inshuti nzima, mukomeze kugira ibihe byiza. Iminsi umaze muri uyu muryango wacu, na amazina ngahe ubona? Izina Muhire, izina Joy, abo ni abantu ngenda abo ubona kuri screen ya telefone yawe. N'abandi ubona n'abandi bagenda bajya mu buvuga, ariko Muhire na Joy nibo nibonagamo cyane. Nta kindi rero bisobanuye, nuko iyo uri mu muryango w'abahire, uko ukomeza kugaragara muri screen z'abantu, buryo buri mubona amahirwe, uko ibyo zina rigaruka kenshi. Company tuba tubireba, uwo muntu tumuzamura mu rwego, niwe uzabona amafaranga menshi, kubera yuko niwe ubugera ku mitima y'abantu, niwe uburimo wamamaza cyane, bivuga ko abakora gukora cyane. Rero ntabwo bivuze gusiga ibyo ukoramo, ahubwo ni uguhugira kuri telefone yawe.